umunsi wawe wumva amakuru yo mu binyamakuru n'ubusesenguzi buhambaye mu ikaze munyarwanda twiganirire ku buhinzi ejo wari umunsi mpuzamahanga w'ibiribwa ni umunsi wizihizwa ku itariki cumi n'esheshatu z'ukwezi kwa cumi buri mwaka ariko u rwanda rwo rwahisemo kuzawizihiza ku itariki makumyabiri n'eshanu z'ukwezi kwa cumi mu karere ka Nyamasheke hanyuma ni umunsi usanze u rwanda hari abaturage batihagije mu biribwa urumva ubwo turavuga batihagije tureba ngo hakorwa iki kugira ngo bihase ubwa bihagije ubwo n'amahoro nkurumva ko n'abihagije baba bagomba kureba icyakorwa kugira ngo bagumye bihaze batazisongereje batazaduho batazasonza uburere ejo habayeho ikiganiro n'abanyamakuru cyateguwe na minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi Eh, bagaruka nyine mm -hmm. kuri uyu munsi banareba se u rwanda ruhagaze rute mu kwihaza mu biribwa bagaragaza yuko rero abagera kuri mirongo irindwi n'icyenda n'ibice bine ku ijana mu rwanda ari ari zo ngo zihagije mu biribwa mirongo irindwi mm, ariko urabona ko mm. e, sinzi nibukujambure mm -hmm. e, bigakundaubimiongo inani na kabiri n'ibice mbere byageraga muri mirongo inani ubyibuke mu mwaka ushize aho bantu byagenze bihagije mbere byari mirongo inani hafi na kabiri mbere byari mirongo inani hafi na kabiri na kabiri mbere byari mirongo inani hafi na kabiri bisa n'aho iriya mibare batangaga yabaga ari iya minagri bisa n'aho iriya mibare batangaga yabaga ari iya minagri kandi aho naho ntabwo undi bwemerera igare none se ubundi minagira itangaza imibare ivanye hehe ko ariyo mpamvu tugira ikigo cy'ibarurishamibare ahubwo nawuzanye mo indi ngingo buriya ni ukuvuga ngo ugiye kureba nk'abanyarwanda wenda bafite impara ku mutwe ntabwo wibaza minisante ujya muri sitatisitike ugiye kureba umubare w'abantu bafite intoki enye ntabwo ujya ubundi ikigo kibarurisha ni cyo kiba kigomba gutanga ikintu cyose cyitwa imibare Mm. mu rwanda rwandauya n'umubare w'abanyamakuru cyangwa bakora itangazamakuru ushatse wajya kwibaza muri statistike ariko tubibaza rwanda media ariko burya statistique ni statistike niyrimiyepurase gutanga ikintu ni kirekeranye n'imibare y'igihugu uko nabisesengu rero hanurumva naho h eh, harimo ibintu bibiri bisa naho wenda minagiri yaduhaga imibare yayo ya yishakiye mm -hmm. ariko ejo iyo basomye yimibare y'ikigo cy'igihugu se imibara akaba yo ariyo ingo zihagije mu biribwa zikaba zaragabanutse bitewe n'ibibazo tuzi wenda abantu bakunze kuvuga ngo ibya covid 19 umin mm. e, nabyo birashoboka uh -huh. kandi ibyo ngira ngo uyu munsi urugo rushobora kuba rumeze neza ejo rukagira ibibazo mm. n'ibi bibazo by'ibiza bikunze kuba urumva mm. nabyo byatuma urugo rwari rwishoboye rugira ibibazo ibyo ntekereza ko hari impamvu nyinshi zishobora gutuma n'iyijanisha rigabanuka kuko urebye nk'imibare ya bibiri na cumi n'icyenda batubwira ko abanyarwanda mirongo inani n'umwe n'ibice bitatu ku ijana bihagije mu biribwa urumva noneho nanone umuntu akibaza ngo bibiri na cumi na cumi n'icyenda bibiri na cumi n'icyenda iyi mibare ya sitatisitike basomye niyejo bundi mu mwibarura ryabiri na makumyabiri n'ibiri bivuze iki bivuze ngo hagati ya bibiri na cumi n'icyenda bibiri na makumyabiri n'ibiri abantu barakubwira ko kovide cumi n'icyenda isi izahaza abantu ariko kovide cumi n'icyenda ntabwo igeze izahaza ubuhinzi abantu barahingaga ubyibuke yahubwo aribo bw'ubuke abantu barahingaga muri kovide ntabwo kwihaza mu biribwa ariko bireba abahinzi gusa hano baba bavuze ingo kuko nawe urarya uzakenera amafaranga yo kujya kubihaha nibyo bita kwihaza mu biribwa ni ukuvuga ngo kwihaza mu biribwa ni iki nuko ubona amafunguro mu buryo bwagenwe niba ari ibyo ndabihakanye niba ibirongo birindwi n'icyenda ndayihakanye ntabwo ntabwo ari byo kuko hano turi gusesengura hano uyu munsi niba icyo kintu bavuga ari cyo bita kwihaza mu biribwa ntabwo mirongo irindwi n'icyenda twaba twihagije mu biribwa gute icyambere ibiribwa birahenze kandi ubukungu bw'abantu ntabwo bungana ntabwo buringaniye n'uko isoko rihagaze kuba bihenze uburyo akangahe ku munsi ubwo tugushyire muri makumyabiri n'ibice bitandatu ku ijana zitihagije reka nkubwire makumyabiri n'ibice bitandatu ku ijana ngo niwe watihagije oh ahubwo makumyabiri n'ibice bitandatu ntibwira ko ari bo bihagije oya nibo batihagije ndetse rimwe n'ibice umunani ku ijana bubanza baraguye umudari ese rimwe n'ibice umunani ku ijana ubwo ngo barya gute iyo bumvise ibiryo bahita bagira urujijo bo bashobora no kuburara ni ngombwa rero tuvuge ibiryo abantu bahumva batazi ngo ibiryo ni iki eee rumva ejo siteti minisitari rimwe n'ibice bitandatu rimwe n'ibice rimwe n'ibice umunani ku ijana ya miliyoni cumi n'enye aho bantu urumva batarenze akagari abantu batari abaturage b'uburenge bose minisita niba avuga ati ababo ni agahomamunwa iryo jambo yararikoresheje cyane abo bantu se nkaragerageje ni mwe muri abo bantu mwumva bameze bate ese nko mu minsi irindwi igize icyumweru ejo hejuru y'iyo puresi irangiye n'abaje abantu bo muri raben aba bantu bimeze bite abantu rero bafashwa muri za gahunda zisanzwe zo gufasha abakennye n'iki byose si bya bihumbi birindwi batanga baracyabitanga si birindwi na loke iracyabitanga kandi ndimo ndavuga bya bihumbi birindwi by'ingo zitifashije si birindwi hari ubusize twavugaga zingahe ingo uravuga amwe atangwa muri vupc yego siho ubufasha se bufasha abaturage bunyura si ibihumbi birindwi se bagenera urugo ubanza si nibuka ese ibihumbi birindwi ubundi ubishyize mu rugo mu kwezi uretse wenda ariko n'amazi amazi asigaye arenze birindwi ibihumbi birindwi byakurikiye ejo nahoze mbona mwaravuze ibintu bikomeye ntihatabaho no gufata ingamba za nyazo biraza kurangira abantu batihagije mu biribwa babaye benshi kubera ko umuhindo wo wamaze kuba ni umuhindo wagize ibibazo niba tugeze ku itariki cumi na zirindwi z'ukwezi kwa cumi hari abantu batarahinga ubundi ngo iki gihembwe cyihingo uyu muhindo nyine ni abantu bezagamo imyaka ntagire ikifasha igihugu ejo bundi umuntu witwa karinda kuruti yego yagiye ingoma hanyuma rero asanga abaturage arimo areba nyine ko bahinze naho bigeze aravuga ati rero baratubwiye ngo ntiduhinde ngo igihe mbwe bibiri na makumyabiri na gatanu arangwa cyarageze dutere ibigori bimara ukwezi byanze kumera kubera ko twarabiteye imvura ntiyagwa imbuto isigaye turayirya ngo ubu twabihinze mu nda aho bazasarura ntuhambaze ariko abantu benshi bariye imbuto ejo ejo minagri minagri nawe wemeye urumva imbere twayavuga ngo kuki batidekarara bagaragaze ko imvura idahagije bagire n'icyo babwira abahinzi ku munsi w'ejo ejo byashyizweho umucyo bagaragaza ko ikigembwe cy'ihinga imvura idahagije basaba abahinzi ko bahinga imbuto zera vuba imboga ibishyimbo n'izindi hanyuma bagahinga n'imbuto zihanganira izuba imyumbati n'ibijumba ndetse umuyobozi wa rabu dr teresi foru ndabamenya avuga ko ubu mu guhinga ibyo bihingwa byerava n'ibyihanganira izuba ngo bageze hafi kuri mirongo inani hejuru ku ijana n'abantu bahinga ariko siteti minisita erike rwigamba akavuga ati mubwire n'abaturage n'ufite munsi y'urugo arebe uburyo yahinga umwumbati ntiwabura umuntu urinda kuburara harya buriya umugozi uwuteye imvura ikamara ibyumweru bitatu itaragwa ishobora kuzasanga ukiri umugozi utarumye ese uteye kuko imyumbati ntabwo batera ingemwe batera ingeri ingeri y'umwumbati ndawo uyishyize mu butaka wenda ishobora kumara ukwezi ikirimo itarabura ariko se nk'uko kwezi hari icyo yabikumarira nk'umuturage cyane ko n'ingihe y'umwumbati ntiwanayirike ubwo waba umenaho utuze tuvuye amazi sarabuze ubwo nawe ugiye guca igikuba amazi arimo arirukanisha abategetsi urabona ngo amazi arahari hanyuma kuri abo bahinze bamaze guhinga ibigori n'umuceri kuko ni ibihingwa ngo bikenere amazi cyane numvise ngo hari uburyo bagiye gushyira imbaraga mu kubafasha kubona ibikoresho byuhira ariko nuko wenda ntahagize iyo mpagira n'ari gukubagana abantu bahinze umuceri ntabwo bagomba kuba barebwa n'ibi bintu banda bandabamenya ibatangajeje nta utigute umuceri mu rwanda umuceri wacu mirongo icyenda ku ijana urahingwa mu bishanga raporo dufite ya rabo igaragaza ko ibishanga byose mu rwanda ibitunganijwe kuko nibyo bihingwamo biruhiriye urambwira gute ko na nawe umuceri barebwa n'ikibazo kandi mwaba tubwiye ko ibishanga byose byuhiriye ntabwo haba hari igihe kigeze kugira ngo iteganya gihe ritugaragaza itekinike twiberamo twihishe inyuma za mudasobwa ibijyanye no kuhira na rabu byo biba birimo amakuru menshi ngira ngo urabizi aha hantu iki kintu kiraza kitugaragaze abantu ba rabu niba ibinashoboka mujye kugura imvura siyino turaza kumenya ibintu mubamo sinabonye se mu bushinwa bageze ku rwego rwo gutekinika imvura ariko ngo hari igihe bayigusha kwihagarika igateza inkangu abantu bakajya kurwanya n'imyuzure biteje abantu bari abo rero amakuru mwado yo y'ubuso bwuhiriye ntabwo twayapfuje ubusa twayahinze iyi mvura ni mutayigura iraje ibagaragaza none se abantu bari bahinze mbere bo bubiraza kugenda gute kuko nk'abantu bahinze ibigori akenshi ibigori ni imusozi kuhira i musozi ko nabonye nta makuru ahari nta kintu dufite tugira umbaga bavuga ko hari abo bizaba ngombwa ngo babafashe kubona tuno tumashini duto duto twuhira numvaga ejo ariko babisobanura ariko ubwo ntekereza ko bazafasha ba bandi nyine basanzwe bahinga ku buso bunini bwoze nk'uwo wahinze ibishyimbo munsi y'urugo ibigori munsi y'urugo azajyana akajerekani k'amazi ubwo aferi ni uko ziteye hanyuma ibi nahoze mbona hari abantu bavuga bati kuki bidatanga isomo uribuka mu minsi ishize ibiciro ku masoko bitumbagira beneri mu byo yakunze kubwira abanyamakuru harimo no kusaba ko inzego z'ubuhinzi zatekereza uburyo urwanda rwashyira imbaraga mu guhinga rutishingikirije imvura elegare urabona ari ikintu gishoboka mbo birashoboka ariko biragora kandi ikintu gituma bigorana ni za tekinike twiberamo ibintu byacu hari uburyo bumwe cyangwa se ubundi tubiye iyi tekinika impamvu mpamvu ni ugutekinika mperutse kunyura ahantu ntavuze izina ni mu gitondo bambwiye ko ngo abantu ngo ari ahavugwa rivuye reka da noneho nzagusanga rwemeza mirimo arimo imodoka iyo anyuzemo cyangwa igikamyo cy'amazi kirimo gitera amazi kandi hari mu mvura urumva ndavuga nizere bano bantu ni abacuraguzi abantu bari kuvomera mu mvura umuntu uhabwe ati ''vure aba barasinya nyine kuko ngo bazamenamo amazi'' we yaragira ngo agaragaze ko yamenyemo amazi kandi imvura yaguye ati'' nyine ni uku nguku ibintu byacu biba biteye urumva ibibazo aho umuntu ajya kuvomera mu mvura kubera ko ngo bamuha ikiraka cyo kuvomera imvura irimo iraguha abantu bose barugamye nawe mu modoka urimo uratera amazi mu muhanda kubera ko uba uvuze kuzajya uvomera ibi bintu rero ntekereza ko uyu muco dukwiye kuwucikaho kubera ko rimwe na rimwe hari igihe tugira ngo undi muntu tubeshya kandi turimo twibeshya ejo bundi bumvise mu ntara y'amajyepfo babaha icyumweru kimwe ngo babe bamaze gushyira imbuto mu butaka nahoze ndeba ntabwo nzi mu ntara uko bimeze ariko aya makuru yiteganya igihe barimo batubwira niba ariko bimeze tuzagira ibihe birebire byo kuba abantu bacu bashobora kutazabona ibiryo bihagije bo ntabwo wazasonza inarayininjira uyu uzajya ubagaburira nawe njyewe ndinde ndinde nyure ku muhanda ugiye nk'ubu uhahira ikiro kimwe kuko nahoze mbona nk'ubu bavugaga ko saa kumi n'ebyiri kugera saa sita z'amanywa hari hateganyijwe imvura yumvikanamenyo uba mu gihugu hose uyu munsi uyu munsi si cumi na zirindwi ukwakira nka zebimeza saa kumi n'ebyiri kugera saa sita abantu muri hanze ni muturebere ariko iyo mvura igume ntanabyumva no ku ibintu twambaye hanyuma nijoro nijoro bari batubwiye ko saa sita kugera saa kumi n'ebyiri za mu gitondo hateganijwe imvura mu ntara y'iburengerazuba n'iy'amajyepfo mu mujyi wa kigali no mu karere ka musanze na burera ahandi nta mvura ihari hanyuma bakatubwira ko saa kumi n'ebyiri saa sita hateganyijwe imvura mu turere twose tw'igihugu ariko nijoro i kigali hari imvura haguye muri kigali ntayo yakubye ariko ntiyagwa ni ukuvuga rero ngo aya makuru niba ariyo turimo tugenderaho imvura biragaragara ko ntayihari ahangaha nta muntu umwe twarenganya ntwarenganya nde kuko ntitwivubira umusazi ngo yigeze guca ahantu abantu barimo bahinga adarya mwavuze ko mwasaze muhinga mutivubira urumva ariko umuntu watubwiye ubu yatubwiye ngo umukore ibi ngibi dore imvura irahari ntibonetse ahubwo hari umuntu akatubwira ngo dore ubuso bwuhirwa ngo gahunda n'iyi ngiyi ukaba wamara imyaka itatu n'itanu ibyo bintu utabibona uyu muntu aba yatubeshye urabizi ko muri uku kwezi hari ubukangurambaga bwo gusaba abaturage gutera ibiti ibiti byo bizamera sukuruhiriza ubu gusa abaturage bajye babivomera ntibguteze nk'uko uzereka nkubazi nk'ubu nahoze mbona nko mu mujyi wa kigali bafite gahunda ngogo gutera ibiti birenga miliyoni eshatu ibyo uzabivomerera ute sinabonye ari ibiti ngo abantu batera mu ngo zabo se ibyo byo mu ngo byo birakunze no ku mihanda na ku mihanda iyo modoka ntizigiye kuzajya si nkubwiye aho nasanze barimo bavomera mu mvura ubwo aho kuvomera bikunda bariho bazabitera ejo rero ikindi cyagaragaye kindi kibazo cyavuzwe gisa n'ikigaragaza ko nyine hari ikibazo cyo kutihaza mu biribwa mu rwanda ni ikibazo cyigwingira mu bana mu rwanda byatumye mm. ja rero uyu munsi kuvejo hirya no hino mu gihugu ngo hatangiye ubukangurambaga buzamara ukwezi bwo mm -hmm. gusaba abantu guhangana nigwingira muri ubwo bukangurambaga rero icyo mu mm. niki nukuza bati igipangu cyawe izi ndabyo zirimo shaka uburyo ushyiramo ibiti by'imbuto ziribwa bajye ku mashuri bati batembuga yanyu ukuntu tuyibona mushyiremo ibiti by'imbuto ziribwa kigali ntabwo ku bipangu byacu ntibazahagera tuzwiye dutunze imbwa bajye ku mihanda aho babona biri ngombwa bahatera ibiti by'imbuto ziribwa ngo bizakorwe nandi nabanyarwanda mwebwe nawe urimo kandi nkubwiye ko nawe waba uzatera igiti imbuto tuzazikura he aha ingemwe bazaziba ingemwe tuzazikura he bazaziba hanyuma ikindi imiryango ikennye izafashwa kubona amatungo magufi nk'inkoko zitera amagi nawe ariko twahirwa mu gihe uturanye n'umuntu ukennye vuba utuye umuntu ariko wamworoza agakwavu cyangwa agakoko ariko igira iragura magana abiri utekereza ko umuturage azafata igi rya de esi ngo iki umuntu n'ibiryo biri hanze angahe ubona n'umuhindo wapfuye aho niho hari ikibazo abantu dufite amafaranga ntimworore nk'uko muduhamage twiriye naho ibyo bindi bindi ni politiki gusa biramutse ari ibikunze mugani imboga ntabwo ari ikintu cya danje ntabwo ari ikintu kigoye imboga nta hantu zitajya aho ku muhahiraho kugira ngo ushyiremo za pasiparume ibintu by'indabo ngo mwirwe mwifotoza burya wateramo imboga noneho no kuvomera bene aho ngaho ntabwo birushya eeeh n'uburyo nabonye ushobora gufata umufuka ugashyiramo igitaka urumva ugateramo imboga hanyuma ugatereka ku rubaraza tukajya usukamo amazi abana bakarya ubundi igwingira abantu babishatse niba imboga zirwanya igwingira abantu twabishatse twarirwanya ahubwo ikibazo imboga koko zirwanya igwingira ni cyo cyonyine cyo cyonyine imboga n'imbuto ari icyo ngicyo abana bo mu byaro rero ntabwo bajya bagwingira kuko barya imishogoro barya amasombi barya ibiki kandi usanga ari abana bagwingiye mu bamwayi bahaye se ni mu bahata ibijumba ngo nijumba ni imishogoro nyine hanyuma ikindi nabonye sinzi uko byaje gucika kera ko wasangaga munsi y'urugo hantu mu giturage hose abantu bafite ibiti bya avoka munsi y'urugo iki byose byaje gucika bite reka nkubwira ikintu cyaciye avoka mu rwanda kandi uraza gusanga ari byo buriya nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi twigeze kugira umubare munini w'abantu bafunze kandi icyo gihe abantu bagemuraga amavuta ntekereza ko ariho byatangiriye hanyuma twigeze kugira n'amashuri y'imyuga yigisha abantu gukora amavuta ibyo bintu bigenda bitwara amavuta hanyuma haza kuzaho n'ikintu n'ibiti se murabitema no higeze kuzaho n'ikintu na cyo narindi bukigereho cy'amakara yigeze kuba imari abantu baca amakara pe abantu batema ibiti bya avoka barabitwikamo amakara kandi burya avoka ntabwo ari igiti gikunze kumera vuba wese unyibutsa nange muri iwacu ndibuka ko hari ibiti bya avoka batemye babitwikamo amakara umuntu abiguze ngo babitwikemo amakara yego hanyuma rero haza kubaho n'aya masoko ubona yabaye mpuzamahanga avoka isigaye atari ikintu kiriho kare yabaye urubuto rugurishwa ku rwego rw'impuzamahanga nawe nawe hari ikindi kintu leta yakoze cyo kuzana izi ngo ni imbuto bavuga ko zibanguriye zaba ngo kutwera tungana n'aka kantu kutayanywa ntabwo tuba turyoshye tuba dutuye turiya tuntu mu cyaro ntabwo tumera e twerahise na bonyo ari utuntu twera muri jaride mu mujyi gusa mu cyaro na bonyo impamvu ahantu hawoze ayo mavoka ariko ubwo urumva bishobora kuba rumva ni ubuhinzi ngengabukungu bisaba kuba bisaba indi tekinike yihariye mu kuyahinga yego hanyuma hari n'ikindi kintu cyaciye bene ibyo bintu hari igihe kigeze kugera kawa ijya ku ibere kandi n'uyu munsi kawa iri ku ibere abantu bateye kawa kugeza n'ubwo bazigeza mu muharura njya mbibona abantu bahinga kawa abantu bateye kawa kugeza bar uwo barandura n'amateke munsi y'urugo ubu rero kuko kawa ngo ntabwo ivangwa n'ibindi bintu kugira ngo ngo batazajye bumvamo ubu rero bisa naho leta y'u rwanda ishaka ko icyo kintu kigaruka cyo kugira imbuto ibiti by'imbuto ziribwamo mu, munsi y'ingo zanyu hafi y'ingo zanyu kera rero habagaho ibimoteri mm. abantu bakagira igihe cyo kujya gufata imbuto ayo namaavoka ibinyomoro n’ibiti bivangwa n'imyaka za gerevaria ese uyu munsi ibyo bimutera biracyabaho ashwi neza imbuto zizavuga ubwo bisaba ko leta nyine ibegereza ingemwe sinahoze muri ubu bukangurambaga bwo gutera ibiti numvise ko ngo abaturage bagomba kujya ku kagari niho ho ingemwe ngo leta izazishyira niko nabyumvise mu bukangurambaga bwo gutera ibiti aya mezi ngo abe ari ayo gutera ibiti ubwo ni ibyo ngibyo aya mezi ni ayo gutera ibiti ariko iyo imvura itaguye niba biteye ntabwo bimera nk'i kigali i kigali hari ahantu bita ku mavaze urahaze hano za kibagabaga hano umanutse hano mu kabuga kanyenyeri utarama karabikumbugira mbaye mpanyuze nk'i ejo hari n'impanuka habaye ejo y'imodoka itwara ibishingwe yaturukaga ikibagabaga isa n'iyerekeza inanga yageze muri ka gakoro si burafere bavuga ko ngo abantu barimo bose bapfuye abandi bakaba hari nambuto yaje nijoro ntaciye nko mu masaha kumi ntebe iracyira saa moya nduzi ubutabazi bwo abantu bita ku mavaze ni ahantu ubundi bakaba ujya kugura imbuto ariko nabonye ni indabo yari amavaze burya arimo indabo ntabwo arimo imbuto kukire urumva basimbise nawe uzennumve ejo minisitiri hari n'umuntu utwunganiye n'imiturire iyo gihe ntabwo yemerera abantu kugira ikintu cy'igiti munsi y'urugo kuko iyo abantu batuye ku mudugudu ugira munsi y'urugo mu imbere se mu imbere mu mudugudu ese wamugana i buriya i butese uramutse ntabwo byakunda abantu batuye mu midugudu ko nabo tuvuge nk'uyu mudugudu wa noruvege aho nageze iriya mbuga ntibateramo ibiti se ko nabonye hariya byaba ari ibyanditse by'abaturage nde n'andi kuko niba hatuyemo imiryango ijana se byaba ari ibiti ijana by'abaturage ubwo hajyaho sisitemu mu gihe ibiti byeze by'imbuto bje niba ari imyembe niba ari amacunga mugasarura mugasariyabiragoye n'imiturire dufite uyu munsi ntabwo twemerera guhinga ibyo bintu byose batubwira mwashyize imbaraga mu gutura mwibagirwa ko muzarya nejo numvaga abanyamakuru babaza bati ibi bintu byo gutura ku butaka buhingwa bimeze bite naho ze numva minagira ivuga ko ngo hagiye hmm. kuza hmm. sistemu hmm. buryo muri buri karere hagenwa ibyanya byagenewe ubuhinzi ku buryo nta muntu wemerewe kubituramo bareba igihe ubwo baje bakerewe nyine ubuze ibishyimbo byeraga i gasogi gasogi ni ahantu hari ubutaka mu baturage bavuga ko bashobora kurambika n'ibishyimbo hasi ukazaza gusarura ubuze se hano hirya iyo hano ubona zaje abana ukuntu na heraga arekuze ukuntu hari inzu nziza kuzukuntu hari ama etaje meza hariya zaje abantu hareraga tuharagira amavoka yimanura nazazine izajya yatunguza impanuka zihiye hari igihe ntageraga nkayibagirwa kuyihaza mu biribwa rero bizashoboka mu gihe leta izentera uduwiza bwawe uburyo bwo guhinga mu ikoranabuhanga imyaka bakayitera ngo ni ukwiyitera urushinge ni ukugeragutse ni ukwiyitera inkingo e ni ukwiyikingira eee bintu uko byagenda kose nta bundi buryo buhari ni ukwikingira eee ukajya urya n'ubundi nta myaka ijana mu minota dusigaranye uwatanga ibitekerezo twamwumva hanyuma ati mwaramutse neza ati bwana munyamakuru icyatumye ava abashikazi ntabashikazi bavibukavu barangura ibiti mu bice byanyamashikiye na inashange n’ibitumbwe byose barapakira iyi sisiteme nanjye nigeze kuyumva umuntu asigaye aza igiti kimaze kurabya ngaramutse yego yego ntirisege ndiri satire ihuye nshaka yuko mudukorera ubuvugizi yego abana b'imyaka itatu batangiye mu bigo by'amashuri ntabwo bari kwiga rwose kubera iki turabona ikibazo ari ay'icy'amashuri makeya n'abarimu bakeya abana baragenda bakirwa bicaye bakagaruka se cyangwa ntibakijyayo bajyayo bakirwa barira babuze abarimu twagenda twabaza bakatubwira ati ntabwo umwarimu azigisha abana ijana ubwo ni mu mashuri y'incuke mu y'incuke hano mu kagari ka kimironko irusatira muri huye ubwo minidike na miniroke icyo kintu ndatekereza ko ubwo bacyumvise barimo mashuri y'inshuke ariko ubanza ari bake mu rwanda aribwa mu mashuri y'icyaro ntabwo ntabwo ndishuba ko imbaraga zishyirwa mu kubivuga ari nazo zishyirwa mu gushaka abarimu ubundi hari sisiteme ihari yubatse ikomeye yo gushaka abarimu bo mu mashuri y'incuke ariko se ko abantu babyize ndumva muri kaminuza hari hari deparitoma yabyo weya no se no muri sinakubwiye ko no muri east african christian college nabo babyigisha kuko nk'irerero ry'umujyi wa kigali abarimu bigishamo ni abaturuka muri iryo muri iryo shuri hee barashakishwa kandi ubanza aho bakiri bake ntabwo leta ariko yigeze ibishyiramo imbaraga abana b'incuke mu cyaro tuzi ko bigishwa n'abantu bashobora kuba ari abashapu bacikije amashuri mwaramutse mwaramutse neza yego yego mu kagari ka gatagara twebweho usanga rimwe uvuga ni mu kayi karere aha gasabo ni rusororo usanga bimwe mu bintu byagiye bica nk'amavoka muri ako gace dutuyemo haje ibintu byo gutwika amata nibyo byagiye bikunda gukuraho bene ibyo bintu hanyuma ikindi gitekerezo ajya mu mutwunganire ikintu cyitwa ufite mu mashuri cyo kirakabije nk'ufite umwana yiga mu wa kane iri ariko yambwiye yuko biga ari abana mirongo icyenda mu ishuri rimwe aha yiga ahagana he aho bita imbandazi mu kagari ka mbandazi ukibaza se abana mirongo icyenda mwarimara bakurikirana bigakunda koko cya peragoye rero sinzi ikintu minisiteri y'ubure zikwiye gukora kugira ngo ibyo bintu bikurikirane ubucucike mu mashuri rero buriya ngeye kubuvugaho mbanza kubona nk'ikintu kiri pozitifu niwe ababyeyi bitabiriye gahunda yo kujyana abana ku ishuri ariko ubwo leta ntabwo ni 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 yaraduhamagaye turitaba ntitubwire icyo yaduhamagaye azakure y'iki ntiwubake andi mashuri eee herega nanone dukurikije ariko nanone ngo icyihishe ni muri ibyo bintu abana baba bagiye kurya aho yari ngo abantu ngo mwashyize imbaraga mu kubyara bitajyanye n'ubushobozi bw'igihugu eee abanyarwanda turanabyara cyane cyane abanyarwanda turabyara cyane ibyara ngo ni ukuzukamo ushaka kuzuka birenze rimwe uyakubyara ni n'umugisha abanyarwanda tu uri abanyamugisha ubundi abasesengura iby'ubukungu bavuga yuko umubare munini w'abaturage ntabwo aba ari ikibazo ahubwo aba ari amahirwe ku gihugu ariko baba amahirwe yo bize bakagira icyo bakora ubwo rero u rwanda ni rudacunga neza uwo mubare munini w'abaturage aho kugira ngo ube amahirwe ku gihugu ushobora kuzaba ibibazo ku gihugu kubera ko abantu bagiye mu ishuri ariko ntibagire icyo bavana cyangwa izabafasha ingingo irakomeye ni ingingo irakomeye ese reka tukugire leta tukugire tuguhaye ububasha bwose ni wowe muntu ufata ibyemezo ikibazo cy'ubucucike bwo mu mashuri mu rwanda wajya ukemurute kuko buriya kubaka ibyuma by'amashuri ni kimwe ariko umenya ko ubwo ugiye kwangaje abandi bakozi bazajya kwigisha kandi haba hari bije ingengo y'imari igenewe imishahara ntabwo twazisanga nk'uko bavuga ko muri sieri mpunde mirongo inani kwinjiramo ingengo y'imari bijya ku mishahara ntabwo twazisanga ingengo y'imari y'u rwanda igenda ku mishahara y'abakozi ba leta gusa ariko turetse n'ibyo byumba by'amashuri sibyo kuki uyu munsi byanze bikunze nta mwana wigira hanze ikibazo gihari ni uko abana ari benshi mu cyumba cy'ishuri ababyeyi bumvise ko bafite ikibazo ngo ese mwarimu abakurikirane ate kuki hatajyaho sisitemu se yo kumenya uburyo sisitemu ituma umwarimu akurikirana abo bana n'ubudari benshi niyo mwashyiramo umwarimu urenze umwe mu cyumba cy'ishuri uwo wundi urenze umwe agahembwa ikise mushaka ingendo ariko ayo mwirwa mu ayo mwirwa reka ngushyiremo ushyiremo ayo mwirwa munyereza muyakoresheje neza ntiyakorebe ibintu ndetse tuyanyereza tutayashaka wari waruwa nyereza ko iyo yahura se urugero rimwe na rimwe ntukajyemo tubeshye nkubwire nk'umuntu wagiye ku ntebe y'ishuri abarimu babiri mu ishuri ni akajagari dore sorusiyo dore sorusiyo yo kugabanya ubucucike mu mashuri ni ukugabanya nyine umubare w'abana kubaka ikindi cyumba abana bakajya mu kindi cyumba baba mu benshi mugashyira mu kindi cyumba ariko urumva ni ukongera umubare w'abari nkahita nanabwira n'abaturage ngo mubyare nkashyiraho na sisiteme ituma mabyara bake iyihe ugakona abagabo nkababwira kwifungisha burundu ndekankubwira bigeze gutangira kampaingi yo kwifungisha burundu ku bagabo vaseke tumi ariko turamutse tubaye abanyakuri nta bagabo ibihumbi bitanu mu rwanda bifungishije ngo baracyari muri bitatu nibyo bitatu ndaduta ndakemanga ese areka vuba ze arumva gahunda yo kuboneza urubyara abanyarwanda bayigendamo gake kuva yanatangira ariko impamvu tuyigendamo gake ni uko n'abayitubwira nabo batubwira ibintu batemera na se minisitiri wa ufite abana batandatu arajya kubumbwira kubyara abana babiri we kuko atabyaye babiri depite w'abana umunani arajya guta abantu kubyara abana babiri kandi afite abana umunani hano hantu ubukungu bw'abantu nibwo buzagena uburyo dushobora kubyara none se ubukungu bw'igihugu ko bitari guhura no, abana muzajya mubiyigishiriza iwanyu mu ngo ze reka nkubwire buriya ibyo by'ubucucike bireba abantu babakene nta muntu wishoboye ufite ikibazo cy'ubucucike mu mashuri yo mu rwanda kubera iki hari amashuri yunganira yare, yare, leta yitwa abikorera mm. atanga nireme rinaruta iryo muri leta kubera ko uzi ko ari ahantu herutse kugira ngo asange abana bigari makumyabiri mu ishuri urumva niba ufite amafaranga rero uragenda ujyane umwana mbawe makumyabiri ni umwe nawe niwe uyafite makumyabiri ni babiri ntabwo wazaba mirongo itanu nkahariya hirya i kagugu nta nubwo wazaba mirongo icyenda nkigasagara ngu rero nzura kuri iyi ngingo y'ubuhinzi iyo uzashake minisitiri w'uburezi umutumire azabisobanura minisitiri w'uburezi ararengana ntabyo nzamubaza ntabyo nzamubaza rwose sinzongera kugurana reka nawe ntubaze aba banyarwanda rero nubwo mu ishuri biri kwanga ariko ubwo n'ibyo kurya ntihatagira igikorwa ntibazabibona ku ishuri ariko baba bariye ese ko batavuga ko ibiryo ari bike mu ishuri abana baba benshi mu ishuri byagira mu kurya ibiryo ntibibe bike nta kigihugu gifite ibiryo iki gihugu gifite ibiryo niba ushonje usonze ati yuwa oni risiko hari n'abajya ku ishuri ngo bagiye kwirira ibyo kwiga ntubibabaze ariko umunsi bazanye masitasi zo kurya ibintu by'amanyanyanyatwe tuzajya tujya kurya muri masitasi ubwo rero gahunda yo kwihaza mu biribwa abantu ni uguhinga mwumvise ko imvura izaba nkeya kandi nubwo ari n'ibivuze elegaha ibiriya niteganya igihe n'uyu munsi ushobora kuza ikaduheza mu nzu urumva se abantu mwumvire leta muhinge eee ibibanza byose mu bihinga kandi muhinga ibintu byera vuba abafite ubushobozi muvomere ni ukuvomera rwabantu bakoresha utudobo ubundi baravomera burya n'uburyo huhirashaho abakoresha imashini niwo wuhira abandi ni ukuvomera muvomere urumva hanyuma kandi ikindi abantu mwejeje mu rugero apana byawe ejo nabonye usharinga ifoto uriya muntu n'umunyarwanda nabonye ya videwo uriya muntu ntoki zagaragara ku munsi w’ejo ngo ni ku munsi w'ibiryo uriya muntu n'umunyarwanda ntabwo wamwumviseze avuga ikinyarwanda Mva u rwanda rufite abantu nk'icumi bariye byasaba ko rujya gukodesha ubutaka mu burusiyana za santara afurika twadufite abarya ikwere ikwere abo twazindukanye reka tubashimire naho ku munsi wejo n'uwundi na alfonse ndetse na reka katu... tangira umunsi wawe wumva amakuru yo mu binyamakuru n'ubusesenguzi buhambaye mu Nyarwanda